Bimwe mu bintu ushobora kuza kwitondera muri iyi minsi uri kugaragara cyane kuri social media za mu gihugu cy'u Rwanda. Njye nagarukiye mu gatatu primaire. Kubwa abadage kubwa babiri ryari akamuhoze. Ayiwe. Hari abantu batubwiye mu kanya ngo we ngo n'indege wayikoze ngo warayize. Mu rugo yarahabaka. Umwamikazi wavuye mu Bwongereza. Ni umukecuru wanjye. Ariko buriya nta kintu mubona mu mwe. Social media kuzikoresha si ibintu byoroshye, nta nubwo ari n'ibintu bigoye, ni ibintu twese twaje twisangaho. Gusa nutabasha kuzikoresha neza zishobora kuzakugwisha mu cyaha cyangwa se mu bindi bintu byose bigize icyaha. Okay, birekanze mbakwimvije gahunda. Sibyo? Banza wumve se. Banza wumve wese ubirishamo. Ndakuvundise. Iwanya kwicyuda. Eka bambwiye ko uri mu kazi. nari nazanye n'abasundi babiri ndimo kubahereza nyine igicono nagikataga kikamera nka square betonye. Bimwe mu bintu ushobora kuza kwitondera muri iyi minsi uri kugaragara cyane kuri social media za mu gihugu cy'u Rwanda. Social media kuzikoresha si ibintu byoroshye, nta nubwo ari n'ibintu bigoye, ni ibintu twese twaje twisangaho. Gusa nutabasha kuzikoresha neza zishobora kuzakugwisha mu cyaha cyangwa se mu bindi bintu byose bigize icyaha. Social media abantu bose mw'iki gihe hano mu gihugu cy'u Rwanda cyane kuri izi mbuga nkoranyambaga zikomeje kwigarurira imitima y'abantu benshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, urugero TikTok, Instagram ndetse na YouTube. Abantu benshi cyane bari kugaragaraho, buri wese avuga ibyo ashaka, ibyo yiyumvamo, yewe nta nubwo abatekereza ko hari n'ikintu gishobora kugongana nawe akaba wenda ashobora kuba yahanwa n'amategeko. Ariko abantu benshi cyane turi gukoresha social media uko bidakwiye. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese ari kubyuka uko ameze cyangwa se uko atekereza, agafata video ndetse akahita ya-uploadinga. Kandi mu by'ukuri amategeko ya social media avuga yuko nimba ushaka gukora content, kora content idashobora kubangamira undi muntu cyangwa se udashobora kuba wavuga ku muntu. Kora content yawe nimba ubona ko abantu bazayikunda, nimba hari amafaranga ukeneye kuri social media za mu gihugu cy'u Rwanda, nimba hari ikintu ushaka kwinjiza wowe ubwawe cyangwa se hari ibintu byawe ushaka kwamamaza, bikorewe ku giti cyawe ariko ubikore wabiteguye. Kuko hari abantu benshi cyane bari kuza gukoresha social media ariko batazi ngo ese ukoza social media hari uburyo ushobora kuzikoreshamo ukaba wenda ushobora kugwa muri maka y'icyaha runaka, cyangwa se ushobora kuzikoresha ugasanga hari ibintu byinshi cyane wangije. Yego niko bimeze. Nk'ubu ngubu ndagira ngo mukurikirane aya mavideo ngiye kubereka, murebe bimwe mu bintu biri gukunda kugaragara cyane kuri social media, cyane Instagram ndetse na TikTok, kandi ari nazo mbuga zikunda gukurikiranwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, ari nazo abantu benshi cyane bakunda nyine gukoresha ziborohereza mu buzima bwa buri munsi. Reba nk'iyi video. Kandi tugakoreraho, kandi turyamana n'abantu benshi banduye, kandi tugakoreraho. Aranyara umuntu nyara ntago yanduza ndoroshye. Hanyuma numara kureba ino video wongere urebe ni video, uraza kumbwira wowe ikintu nyine ubona wakuyemo. Nimba nawe ukoresha social media umenye uburyo ki ugomba kwitwaramo. Hari ibintu uba ugomba kuvugira kuri social media, hari n'ibintu utagomba kuvugira kuri social media, kuko aka kanya uri kubivuga ariko ikindi gihe kizaza gishobora kuzakwicira kariyeri yawe. Hari umuntu ushobora kuba wenda gusapotinga akavuga ese uyu muntu ndabona afite ubushobozi bw'ikintu ashobora gukora muri business yanjye cyangwa se muri company yanjye, ariko yabona nka video yawe yonyine ikakwicira ibintu byose. Reba nk'iyi video. Naje mu rugo Ndakuvundise. Iwanya kwicyuda. Eka bambwiye ko uri mu kazi. nari nazanye n'abasundi babiri ndimo kubahereza nyine igicono nagikataga kikamera nka square betonye. Kandi abamureba ni ababyeyi bafite abana barabyaye, bafite n'abagabo kandi bafite n'imiryango. Ukibaza
byonyine hari igihe nyine umuntu ashobora kuvuga ati ngiye nkoze video cyangwa se mpaye inkuru umunyamakuru runaka, ariko buri umunyamakuru kubera yuko we aba afite ingingo imurengera, hari ushobora gukora inkuru ariko uzi n'ibintu by'amategeko, uzi n'ibintu bya social media, azi ibintu agenderaho, ariko kubera ko wowe azagushuka akagukuramo inkuru ukavuga ibintu bitagakwiye kuba wenda wowe washyira hanze, akaba ari byo bintu ushobora kuba byaguteranya na leta cyangwa se n'umuryango wawe. Mbere y'uko ukorana ikiganiro n'umunyamakuru cyangwa n'undi muntu uwo ari we wese uri kukubaza ikintu runaka mu kiganiro agamije inyungu ziwe, banza utekereze ikintu akubajijeho nimba urishuwa neza yuko ukizi, cyangwa se uri bwaze kuba wenda uri tayari kuba wakimusubiza neza kinononsoye. Twe kuvugira ibintu kuri social media, ibintu bitari ngombwa bizatwicira kariyeri yacu, abana bacu bazavuka ugasanga kuko buriya nimba ari ikintu kiramba mu buzima ni video buriya wakoze ukayaploading ukayishyira kuri social media, ni ukuvuga ngo hari abantu ushobora kuba babikora bati ngiye kubikora rimwe, ni ibintu birahita birangira bikava mu nzira. Ariko nimba ukoze video imwe, nkwibutse iriya video uyishyize kuri social media, imyaka n'imyaniko, igihe uzaberaho, igihe uzabyarira, igihe uzagira abuzukuruza ubuvivi, ubeshuwa neza yuko uwo muryango wawe uzareba iyo video kandi ntizigere ibatera ikibazo cyangwa se ngo babitekereze ukundi bicuze ko wenda baravutse mu muryango wawe, cyangwa se nyine ibintu nk'ibyo ngibyo. Mureke dukore content, cyangwa se nimba atari na content n'ibiganiro mukora mumenye ngo ese ibi bintu turi kuvuga cyangwa turi gukora nibyo. Erega hari n'igihe ushobora gukora ikiganiro utiteguye bitewe n'umunyamakuru wagukoresheje cyangwa se n'ibyo yakubajije, ariko mwamara gukora ikiganiro wumva ko hari ahantu wagiye wica amategeko, wagiye uvuga ibintu bitari ngombwa, nyine ubona hari ibintu bishobora kuzakwica kariyeri yawe, bishobora kuzagutiranya n'umuryango wawe n'abana bawe, abavandimwe bawe muri rusange. Ushobora gusaba umunyamakuru ukamubwira uti ngewe nshaka ko bimwe mu bintu navuze sinshaka kwitiranya n'abantu n'umuryango wanjye, ndagusaba ko ushobora kuza kubikatinga, kuko icyo kiganiro cyangwa se interview aba yagukoresheje afite uburenganzira bwo kwitwara akagenda akayeditinga akayinononsora neza, akavanamo ibiri ngombwa, ibitari ngombwa, cyangwa se ibyiza bikaguma muri video ariko ibi bakabivanamo. Icyo gihe urabimusaba. Ikindi kandi iyo ubisabye umunyamakuru ibintu nk'ibyo ngibyo, ukamubwira ati ngewe nshaka ko hari ibintu ukata muri video twakoze, iyo umubwiye ngo abikate akabyanga, mu Rwanda tugira amategeko, usibye n'amategeko yacu ya mu gihugu cy'u Rwanda, nawe ubwawe kuvuga ngo ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye. Buriya abazungu bagiye gukora projet yo kuba twebwe tubahaye social media, bo barimye social media, twebwe nyine tuba tumeze nk'abakozi babo, tuba tumeze nk'abakozi babo, ariko nabo nubwo bazikora bafite amategeko bagenderaho. Ni ukuvuga ngo umuntu ajya gukora urugero nk'urubuga nk'uwakoze YouTube, mu mategeko aba agomba kuba afitanye wenda na leta runaka, aba yaramuhaye amategeko ati wowe nimba urishuwa neza ko urubuga rwawe nta ngaruka ruzagira ku baturage b'isi yose, kuko buriya YouTube ikoreshwa n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye, ugomba gushyiramo cyangwa se gushyiraho systeme y'uko umuntu ushobora kuzakora video cyangwa se kuzakora ikiganiro bimutunguye cyangwa se yasinze atari muri modo, ariko we agashiduka wamukoresha ibiganiro yabya produce afite uburyo cyo ashobora kuba yamuregamo, iyo video igasebwa cyangwa se bakamutegeka gukriminga, nyine gukriminga cyangwa se gukata bimwe mu bintu nyine bamubujije. Wemeye kumurega kuri YouTube, hari urubuga winjiraho kuri website ya Chrome, winjira kuri Chrome, hari website yabo wandikaho nyine ugatanga ibyo bagusaba, ubundi iyo video bakayihagarika cyangwa se bakayisiba. Kuko njye byambabaje
byambabaje cyane kubona ababyeyi nk'aba ngaba bari kugaragara kuri social media za mu gihugu cy'u Rwanda bari kuvuga amagambo nk'aya ngaya kandi bafite abana bakuru, bafite imiryango, bafite inshuti n'abavandimwe. Ni ukuvuga ngo nyine baba basa nk'abantu bihebye. Kandi ikindi hano mu Rwanda usanga nta munyamakuru ugitinya kujya gukoresha umuntu nk'uriya wasinze. Ubona ko ibintu byose nyine byabaye akazi, byahindutse business. Kandi umuntu wese uje kugukoresha ikiganiro ujye uzirikana yuko aba ari inyungu ziwe cyane, ahanini 99%, kuko wowe ashobora kuza gukoresha ikiganiro akaguhereza 5,000, hanyuma we yakijyana ikiganiro yacyaprodinga kubera yamaroreshwa cyangwa se ya magambo mabi we wavugiye mu kiganiro, ya magambo adakoze neza, adakosoye wavugiye mu kiganiro, ugasanga muhaye nk'amadolari, wenda nk'amadolari nka 500. Amadolari 500 ni nk'ibihumbi hafi 650, hafi 700. We yaguhaye ibihumbi 5. Mujye mutekereza kabe, umuntu nagapfa kugukoresha ikiganiro ngaguhereza 5,000 cyangwa 10,000, we abagiye gukuramo akayabo k'amafaranga. Ariko ntago mwabimenya. None utekereza iki kintu, uburyo nyine avanamo amafaranga ageze ku 700 cyangwa 600, yaguhaye 5,000 cyangwa 10,000, warangiza ibyo 10,000 ukabirya cyangwa 5,000 ukanicira kariyeri yawe, imiryango ikakwanga, inshuti zikakuvaho, abana bawe nyine bakakwanga, bakagufata ukundi kuntu, bakubata mama wacu ntiyiyubashye, ibi nakora ntabwo, cyase iyi video yaradusebeje naho duciye. Buriya waruzi yuko video yose ushobora gukora n'abana bawe hari ahantu baba batagomba kwicara, hari n'aho batagomba kunyura, hari n'aho badashobora kujya gusaba serivisi, kuko baba bavuga ati mama wawe yaradusebeje gutya na gutya, reba iki. Mwaritse nyine tugakoresha social media neza nkuko nyine abazungu babikora. Ugeze ubona hari umuzungu n'umwe ujya kuri kamera ngo avuga amarorerwa koko? Social media za mu gihugu cy'u Rwanda noneho zaragiye abantu nyine baziciye amazi. Uzacunga yuko nk'iki gihe 2026 muri uyu mwaka turimo, nta muntu usobanutse ugikoresha social media za mu gihugu cy'u Rwanda. Nta muntu usobanutse ugikoresha social media za mu gihugu cy'u Rwanda. Uzabicunge neza, abantu basobanutse bitewe n'amarorerwa aba kuri social media bose bazivuyeho. Nta muntu ugikoresha social media. Kubera iki? Kubera ko nyine nta kintu kizima kikibaho. Sinyanga n'abantu bajya bavuga ngo ngiye nkomboye social media za 2020, za 2019, 2018, wenda 2022. Ubwo hari impamvu ababivuze, ariko nyine niko nyine uko isi imeze, ibintu bigenda bihinduka. Ariko buriya kubera yuko bavuga ko ngo isi iri guhindurwa n'abazungu, ndetse abazungu bazakomeza kudukoloniza kugeza ryari? Bari gukora ama social media, bari kuduha ibintu nyine by'ikoranabuhanga cyane, ariko twebwe ntabwo turi kubitekerezaho. Twe tumeze nk'abapagasi babo, turi kuvuga ibintu bidakwiye nyine kugira ngo bo binjize, bazamuke, batere imbere, ariko ntabwo twe twabitekereza. Social media twazikoresheje neza, ko ibintu byose bikorwa neza. Buriya ukavuga ati njye sinshobora gukoresha ikiganiro, sinshobora gukora ikiganiro ntari seriye. Kandi koko nibyo. Waruzi yuko ushobora kujya gukora ikiganiro, umunyamakuru wamubwira ko utari seriye yaguhatiriza wemere kumurega, hari amategeko ashobora kumufata hano mu gihugu cy'u Rwanda, bakanamufunga, bakamuhana, kuko aba ari ugutoteza cyangwa se nyine gukoresha umuntu ku mbaraga. Aba babyeyi bambabaje. Noneho hari abana bari hano kuri social media, noneho bari guterana amagambo, abandi bari gutukana, abandi bari social media zabaye nk'iz'abana. Niyo mpamvu usanga hari abantu basobanutse bazivuyeho, bazirekeye ahari, nimba sinzi uko njye nabivuga. Biri guterwa n'iki?
ngenda cyari Dr Senga TV, ngiye n'ubutumwa nashakaga kubagezaho, nshaka no kubabwira uburyo nyine dushobora kujya nyine dukora mu bintu byacu tukabikora neza, apana ibintu byo kudufatirana. Kandi mbibutsa kuri subscribe kuri channel yacu kugira ngo mujye mubona ibiganiro nk'ibi ngibi, mujye mubona ibintu bigiye bitandukanye nk'ibi ngibi, kandi mujye munakora share. Ngenda bakunda.